reka nongere mbaye ikaze bakunzi ba RN Sport TV ngira ngo mbabwire uko baka kanya tuvugana ikipe ya Rayon Sport ititije umugi ikipe ititije umugi manuye inkuba imanuye ikintu bita kimoto batubyaye buduru ikipe yaragiye iricecekera abantu batazi ibintu iri gukora ariko kumbe yari ibitse ibanga hariya mu nzove rwatubyabudura akabasinye imyaka ibiri uyu musore yari amaze imitsi ari mu mvune ariko ubu ngubu yasinye ikipe ya Rayon Sport ye baba we ikipe noneho yajije ikipe kandi ntago ari iyo rwatubyaye gusari n'abandi bakinnyi bakomeye cyane irimo irazana yo mujurarinde mutse we iyi kipe abafana bayo nizere yuko umeze neza cyane kuko ikipe ikoze ibintu byiza cyane ikoze shwadiru yo Sport Murera ubundi bayita Murera cyangwa se isaro ry'Inyanzi inaga ijya yiburira bayita Rayon Sport ikipe y'abanyarwanda we uyu rwatubyaye none amakipe arayamara nta kipe rimwe izongera kubona igitego mu izamu rya Rayon Sport iyi ni Rayon Sport kabisa isoro ry'Inyanza abantu bari Inyanza mwese aho Rayon Sport yavuye turabasuhuje abari Butara abari Huye yegegegege ari hari Matyazo ahangaha ni igicumbi cya Rayon Sport abafana mwese ba Rayon Sport turabasuhuje mu kanya turabumvisha ijambo rwatubyabuduru amaze kuvuga mbere nyuma y'uko amaje gusinya amasezerano y'imyaka ibiri hari ijambo abwiye abari rikomeye cyane abantu mwese bo mutuye mu mujyi wa Kigali mufana Rayon Sport amaboko hejuru abantu mutuye imageragere bafana Rayon Sport amaboko hejuru abari abita za Gikondo i Nyamirambo abari mu majyaruguru bifanira ikipe ya Rayon Sport ubururu n'umweru muze mwakire rwatubyaye Abuduru umudefansi wa mbere mu Rwanda no muri South Africa nano Jean Fidèle mwoka byaramwe abantu bamunenga no baramunenga iki ko hano Shwadiru ayimanuye akojeje baba muri wino rwatubyaye Abuduru yumvira n'amagambo rwatubyaye amaze gutangaza aka kanya muro watangaho i Kigali Rayon Sport imanuye inkuba Abdul rwatubyaye umudefanseri w'ikipe ya Rayon Sport nkaba mvuye muri Shkupi yaberaga muri Mucecamere muri Macedonia ngarutse aho nita ko ari mu rugo kandi icyo nshakwizeza abafana ba Rayon Sport ngarutse kugira ngo dufatanye dushyire hamwe kugera ku ntego zacu zo kurwanira ibikombe kandi n'izo gusohokera igihugu rero nabasabaga mudushyigikire mutube hafi kandi urabizi ko ababaye hamwe imana nabo iba ibiri kumwe nabo murakoze cyane